Ni ukuvuga ko iyi ni imashini, izi ni imashini zimesa. Ahangaha rero, ahangaha bagenda berekana imibare, ukuntu imibare iba imeze, imibare imesa, imibare yumutsa, hanyuma ukagira nyine ukayiregera iyo ushyizemo. N'abariya ba bandi bamesa nyine, bamesa muri bariya bamesa imyenda muri laundry, dry clean, nabo baba bakoresha ibi ngibi. Noneho hari imibare uba uzi ushyiramo, imibare imesa, imibare yumutsa, n'imibare y'inyuguzi, uba uzi kubiregera. Nk'ubu ngubu ahangaha twabiregeye, ahangaha irimo iramesa, twashyizemo isabune, irimo iramesa. Ubu mu kandi kanya ya mibare twashyizemo nimara kurangira, iraza guhagarara bitewe n'imibare hano twaregeye. Ni ukuvuga ko abantu bashaka gukora dry cleaner bazatwegera, tugende tubereka ukuntu imashini zikora, zikoreshwa. Rwose muzatubwire, n'uzabigura azatubwire tumwereke ukuntu izi mashini zikoreshwa, ugakora akazi kawe nyine wiguriye imashini. Ushaka gukora dry cleaner ni ibintu byoroheje, ntabwo bigoye. Hakabaho n'izi ngizi, urabona n'iyi ngiyi ni nini, nayo iramesa. Urabona ko ni nyinshi, iyo ufite nk'ibintu byinshi ushyiramo nyine ukikorera akazi kawe. Iyo wamaze kuyimenyera, wamaze kumenyera ibi ngibi biba byanditseho, ubisoma, ubibona, buto zose uzi ukuntu ukora, uyikoresha rwose, biba ari ibintu byiza cyane. Aya ni amasabune dufata tugasukamo, ufungura tugashyiramo, hanyuma ubundi ugakoresha. Iyi ni iyindi mashini nayo iba igiye ifite aho icanira umuriro, aho uhagarika, aho ufungura, aho wongeza, hanyuma.